niteguye neza meze neza n'umunsi ndagerageza kurinda amasogonda yanjye ndebe ko batari bunyonye batari bunshire ibindi bihe birebire niteguye neza ibyo ngibyo byamutse bibaye ketse tugeze nko mu birometero bitanu bya nyuma ku buryo nabona ko natatakaza ibihe ndagerageza rero kurinda ibihe byanjye nibiramuka bikunze nagerageza ketse ndamutse nkoze sprint kandi byakunda ko akuno munsi yazamuka nayigerageza nkayikora gusa nzagerageza kwataka nko kuri stage ya nyuma ndebe ko nshaka nzarwanira amahejo ni kuri stage ya nyuma ubu ni ugukomeza nkarinda nkara ko ibihe byanjye biguma hafi nta kintu tuba twavugaye kubera ko njyewe mfite ekipe yanjye tuba dufite ntabwo turara ahantu hamwe gusa iyo tugeze mu muhanda tuganira nk'abanyarwanda nyine tukabura ibigomba gukorwa twebwe birashoboka kuko n'ubushize Moise yatsinze stage ku munsi wa nyuma n'abakinnyi bakomeye n'ubwo wenda na Tour du Rwanda itagenze neza ndakeka ko zino stage eshatu zisigaye n'uno munsi n'igihe twabona stage kuko twese turashaka stage gusa kubona njye stage biragoye gusa bagenzi bagenda bizeye ko bayibona